Amakuru meza y'amazi. Amazi? Njye nayabuze. Natwe ni ikidoro kimwe. Kabubiri kananiye n'ibijumba, turaja mu misozi. Hano muka tubirimo. Iyi tujya kubwira. Harimo byinshi. Turacana. Ahubwo twubu turacana urungana kugenda. Mubakishe n'amabuye. Cyangwa tuzacukuresha ngo urubaye runini runini rwa runini. Dawe urajya kuzana iwacu. Turaja no kwiba utugori, hariya habagaho utugori. Bite basha baba bana mwa ndabumvishije. Kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Ibintu muri kuvuga ngo muraje ngo no kwiba utugori, ngo muraje no kugira gute, ntiba muzi ko ari iki none. Ubwo ngo mugize mute? Ubwo aribwo mu kanya tugiye gutangira gucana. Ariko mwaba muri kuvuga ngo mwashonje, mukaba muri kwiraza i Nyanza kandi i Kigali hari amacumbi, ubu cyo mutacanye kare. Ko niba agiye ikibiri kimwe umunsi wo wakize. Bya byana nabyo nuko muri abapupironi nanjye jewe nakizanye kiri hano. Umva gapani, jya mu bandi, jya mu bandi sha, jya mu bandi bigisha ucane kwa kundi wacanye rwa runonko rwa cyagiye, none rwacanye ukarucana ukarwubaka rungana gutya. Wowe wazanye ikibiri urakagabo, aba ngaba b'amahanga bagicwa n'inzara, ngo inzara kuki utazi no gucana runonko wabuze iki? Nawe mugire rero mucane, mugire mucane rero. Ugiye kuzana bya birayi iwanyu ubigurukane nawe, ujya kuzana za, ugiye kumanza wacana ibijumba, nanjye ngiye kuzana zawe. Nyura hano weho w'ibirayi, nawe ugiye kunyura hano. None se ko mudusize hano, muragaruka ryari? Murabati turaje, tugiye kuzana hariya bya bintu turacana icyo runonko ubaye kuko bari hano. Wengine wanapanda mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana. Mubikubite neza kandi ubunini ninjye muraruka, ndagaruka mu kanya. Agapani, dore uvaho ibintu byose biri mu nanjye wabimenye, kuko tutazongera kuvurwa no kubona icyakura cy'amanywa. Ndaje mu kanya, ndaje. Farasi.